Yesu ashimwe toro ry'Imana dusangiye gucungurwa muri Yesu Kristo. Ndabasuhuje mwese aho muteraniye hirya no hino mu mpande z'igihugu cyacu ndetse no hanze yacyo. Ndasuhuza abakozi b'Imana mwese muri ku migabane itandukanye igize isi, abari muri Amerika y'Amajyaruguru, Amerika y'Amajyepfo, abari mu Burayi, abari muri Aziya ndetse na Australia. Ndabasuhuje mwese, amahoro y'Imana abe muri mwe. Ni Evangeliste Robert Ndemezo, mubwiriza ubutumwa bwiza. Ndavuze rero ngo amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Uyu ni umwanya w'ijambo ry'Imana, tugiye kumva ijambo ry'Imana. Nishimira Imana yampaye uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ryayo. Nongere nshimira abakozi b'Imana bari ku mbuga z'ivugabutumwa zitandukanye, nkakomera ukomeza abandi. Ndabashimira, Imana ibahe umugisha, ndetse na groupe Imana irakiza, abakozi b'Imana dusangira ijambo ry'Imana umunsi ku munsi. Imana ikomeze ibagure kandi Imana ikomeze ibagirire neza. Hanyuma rero ndongera nshishikariza umuntu utarakora subscribe, ni ugukanda aho ngaho kuri subscribe, ukiyandikisha, ugakora share na comment kugira ngo ujye uhora ukurikirana ijambo ry'Imana dukisha kuri iyi channel yagura ukuri online TV. Hanyuma kubamaze gukora subscribe cyangwa kubamaze gukora subscribe biyandikishije, nabagira inama yuko batakongera kwiyandikisha, kuko iyo ubikoze kabiri n'iya mbere ivaho. Hanyuma rero ndabasabye kugira ngo utariyandikisha akore subscribe, hanyuma mujye mwumva ubutumwa bwiza buri munsi dukisha kuri channel yagura ukuri online TV. Imana ibahe umugisha. Munyemerere rero twinjire mu mwanya w'ijambo ry'Imana, twanje dusenge kugira ngo umwuka w'Imana bari natwe muri uyu mwanya. Mana nziza, Mana ishobora byose, uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa kandi rero kandi ugakiranuka. Ndagushimiye ko ubanye nanjye aka kanya, ndetse ubane n'umuntu wese ugiye kumva ijambo ryawe. Uwiteka utangirane nanjye kandi usozanye nanjye. Ndakwinginze kugira ngo iri jambo rigire ububasha bw'imitima y'abantu, kandi uvugane n'umuntu wese kugira ngo Uwiteka uhate kwifuza kw'imitima yabo. Iri jambo rigiye kujya mu matwi yabo, ngo rice mu matwi ribukane mu yandi matwi, ahubwo rishimirize imitima yabo, rizabe rimaga n'urwego ruzabageza mu mugambi bwo mu ijuru. Ndagushimiye ko ubyumvise kandi ko ubanye nanjye. Ibyo nsabye nizeye mu izina rya Yesu, amen. Bene data rero, kadusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo nk'uko bwanditswe na Mariko, icyo ni icya 7:20. Biravuze ngo, aravuga ati, ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya, kuko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi, guheheta, gusambana, kwiba no kwica, kwifuza kubi no kugira nabi, uburiganya n'iby'isoni nke, ijisho ribi n'ibitutsi, ubwibone n'ubupfu. Ibyo bibi byose biva mu muntu nibyo bimuhumanya. Ndasubiramo, aravuga ati, ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya, kuko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi. Icyo ni kimwe. Guheheta 2, gusambana 3, kwiba 4, kwica 5, kwifuza 6, kugira nabi 7, uburiganya 8, iby'isoni nke 9, ijisho ribi 10, ibitutsi 11, ubwibone 12 n'ubupfu 13. Bene data, tujye kuganira ku bintu 13 bihumanya umuntu bikanahumanya igihugu. Tujye kuganira ku bintu 13 mu minota mikeya bishobora bihumanya umuntu bikanahumanya igihugu. Birivuze iki rero? Ubusanzwe mu mitima y'abantu harimo ibyaha byinshi. Ibyaha umuntu aba biri mu maraso, ibyaha umuntu aba yaravukanye. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Bibiliya yavuze ngo igihumanya, ikiva mu muntu nicyo kimuhumanya, ariko icyinjira mu muntu ntabwo kimuhumanya. Aya magambo Yesu yavuze neza, ayabwira igihe abafarisayo babwiraga abigishwa ba Yesu. Babwira Yesu ngo, kuki abigishwa bawe iyo bagiye kurya badakoza intoki zabo mu mazi, batazabika intoki zabo mu mazi? Arababwira ngo,
ikijya mu kanwa ntabwo gihumanya, ahubwo gisohoka mu kanwa nicyo gihumanya umuntu. Bene data rero dusomye ibintu 13 bihumanya umuntu. Icya mbere ngo mu mutima w'umuntu havamo imigambi mibi. Nivuga imigambi mibi mwumve ibitekerezo bibi. Habaho imigambi mibi, havamo n'ibitekerezo bibi. Kuko mu mutima w'umuntu havamo guheheta no gusamba. Ibyo ni ibyaha biri mu maraso birimbuje abantu kandi birimbuje isi. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Bivuze ngo ikintu cya mbere havamo imigambi mibi n'ibitekerezo bibi. Iyo utekereza nabi uba utekereza nk'uko Imana idashaka. Imigambi mibi, ibitekerezo bibi ntabwo Imana ibikoreramo. Mu mutima w'umuntu wundi habamo inama nyinshi, ariko ngo inama ihoraho iteka ngo ni inama y'Imana. Bivuze ngo rero Imana ikora mu bitekerezo bizima, igakora mu migambi mizima. Imana ishimwe cyane. Rero mbwire isi yose muri rusange inkurikiye aka kanya, mbabwire yuko ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya bikanahumanya igihugu muri rusange. Imana ikeneye ko abantu bahumanuka mu byo bakora, bakahumanuka mu byo bavuga, bagahumanuka uko bagenda, hanyuma Imana igakiza igihugu. Imana ishimwe cyane. Guheheta ubuhehetsi bumaze abantu, bumaze abadamu, bumaze abagabo. Umugore yaheheta, umugabo yaheheta nawe. Guheheta no gusambanya. Ubuhehetsi no gusambanya ni icyaha kiri mu muntu ndani, ni icyaha kiri mu maraso. Imana itugirire neza. Hanyuma ibintu 13 turaza kureba umuti w'ukuntu twabisohokamo tukabyirinda, tukagira duhumanutse. Icya kabiri ni ubusambanyi. Ubusambanyi rero buri mu buryo bwinshi. Ubusambanyi hari uguhinduka mu myizerere, hari ugusenga ibigirwamana, gukora ibintu byose ukabitisha Imana mu buzima bwawe. Hari ikindi cya gatatu cyo gusambana ku buryo busanzwe. Kabiri, guhinduka mu myizerere. Gatatu, gusenga ibigirwamana. Kane, ubutinganyi bw'uburyo bwinshi butandukanye. Ubwo ni ubusambanyi. Ibyo byaha biri mu mubiri w'umuntu, ibyo byaha mbabwiye biri mu bantu bose, ariko dutandukanye. Ku bakijijwe n'abadakijijwe niho hari itandukaniro. Umwuka w'Imana we ubitsikana bigaragare hanze. Imana itugirire neza. Icya gatatu ngo kwica no kwiba. Iyo tuvuze kwica, si ukwica umuntu gusa ngo birahagije, no. Hari ukwica bisanzwe, hari no kwanga mwene so, ni ubwicanyi. Buriya ni ishyari naryo n'ubwicanyi. Icyaha cy'ishyari n'ubwicanyi, uburozi n'ubwicanyi, icyaha cyo kwica gisanzwe. Iyo ubikora ibyo bintu byose mbabwiye bigize icyaha cyo kwica, niba watura icyaha cyo kwica, ujye watura n'icyaha cy'ishyari, watura n'icyaha cyo kwanga mwene so. Cyo ni icyaha, ni ibyaha biri mu bantu bose bibarimo, ariko ntabwo barabisobanukirwa. Kwiba, iyo karande yo kwiba ni icyaha kibi cyane nanone, buriya gikurikirana imiryango nanone. Kwiba ni icyaha cya kabiri nanone kiri mu mutima w'umuntu. Hanyuma rero imigambi y'umuntu, iyo umuntu ibi byaha mbabwiye byose bikorwa iyo wabitekereje ukanabigambirira, bisohoka hanze ku karubanda. Icya gatanu twumvishemo ko kugira nabi, ijisho ribi no kugira imini, harimo iby'isoni nke. Icyaha cy'isoni nke n'uburiganya. Kuriganya biva mu migambi y'umuntu adatekereje. Kuriganya biva mu muntu. Ibyaha by'isoni nke, ibyaha by'urukozasoni bigendanye n'imyambarire, bigendanye n'imibereho. Ibyaha by'urukozasoni nawe wumva utakora. Ibyaha by'urukozasoni n'iby'uburiganya ni ibyaha biri mu muntu ndani, bisohoka hanze. Bisohoka hanze ryari? Bisohoka hanze iyo ubyemereye bigasohoka hanze, nibwo bisohoka hanze. Imana itugirire neza cyane. Harimo icyaha cy'ubwibone n'ubupfu. Ubwibone, abantu barimbuwe n'ubwibone. Imana yanze ubwibone buri mu bantu bo mu isi bose. Ubwibone bwarazamutse, abantu bihaye icyubahiro, Imana ijya hasi.
Imana ijya hafi, Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Kwifuza kubi no kugira nabi. Iyo wifuje inzu ya mugenzi wawe ukumva ko wayibona utayikoreye, ni ukwifuza kubi, kuko ashaka kuyimuriganya. Kwifuza umugore wa mugenzi wawe, kwifuza inka ya mugenzi wawe, kwifuza indogobe, kwifuza kubi no kugira nabi, ibyo ni ibyaha by'urukozasoni, ni ibyaha byo kugira nabi, ni ibyaha by'ubugome. Kugira nabi ni icyaha cy'ubugome. Kwifuza kubi no kugira nabi biri muri kategori imwe. Ni ibyaha bikorwa mu mubiri w'umuntu, kuko ntabwo wakwiba utabigambiriye, ntiwagira nabi mugenzi wawe utabigambiriye mu mutima. Mu mitima yacu rero niho hava imigambi mibi. Mu mitima yacu havamo imigambi mibi cyane n'ibitekerezo bibi. Dukwiriye kwica ibitekerezo bibi, dukwiriye kwica imigambi mibi iri mu mitima yacu. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Turasoma nanone ijisho ribi n'ibitutsi. Ugasanga umuntu yanze undi ntacyo yamutwaye, umuntu agucaho ukamureba ijisho ribi gusa. Ibitutsi, gutukana, ibitutsi, gutukana, kureba ijisho ribi. Ubupfu n'ubwibone. Ibitutsi biri mu bakozi b'Imana, ibitutsi biri mu banyamahanga. Ijisho ribi umuntu wese akakureba mugenzi we nabi ntacyo yamutwaye. Bene data, ibi byaha nk'uko ari 10 mbabwiye ni ibyaha bihumanya umuntu, kuko ibi byaha mubwiye bikorwa iyo habayeho kubitekerezaho no kubishyira mu bikorwa. Bikorwa igihe wabigambiriye, bikorwa igihe wabitekerejeho neza, ugakora kure yabyo bigasohoka hanze. Hanyuma rero uko tubirwanya n'iguteye, uko tubirwanya, ibi byose mbabwiye biba mu muntu nibyo bihumanya abantu, bigahumanya abagore, abakobwa, abagabo, abasore n'abana, biganahumanya igihugu. Hanyuma ukuntu twabisohoka muri gute rero? Gusohoka muri ibi byaha umuntu wese arabifite. Umuntu avukana nabyo ibi bintu bimurimo. Ariko ibi bintu ubikira iyo umaze kwakira Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Ibi bintu ubikira iyo umaze kwakira Kristo ugakizwa, umwuka w'Imana urabitukamira n'ibisohoke hanze. N'abakristo bose ibi byaha barabifite. Abakristo bose ntabwo ari abapagani gusa, ahubwo n'abakristo bose ibi byaha bibarimo, ahubwo igituma batabikora bafite ubushobozi bahabwa na Kristo bwo kunesha icyaha. Ko biravuga mu rwa mbere rwa Yohana 5:4 ngo icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi. Ngo kandi ukuntu kunesha kwacu kwanesheje ngo ni ukwizera kwacu. Ngo ninde unesha iby'isi keretse uwizeraho Kristo ari umwana w'Imana. Hanyuma umukristo anesha ibyaha igihe yakiriye Kristo, igihe ari muri Yesu nibwo bishoboka. Nibwo umuntu anesha ibyaha 13 ubwo nsize muri migambi mibi. Ubundi byakaye 12 muri kategori yabyo 12, ariko haje muri migambi mibi biba 13. Imana ishimwe cyane kandi tugirire neza. Kugira ngo utsinde ibyaha nta kindi gishoboka usibye kuba uri muri Yesu. Ko warakiriye Kristo uri muri Yesu nibwo ushaka gutsinda ubusambanyi, nibwo watsinda ubuhehesi, nibwo watsinda uburiganya, nibwo watsinda iby'isoni nkeya, nibwo watsinda kwica, nibwo watsinda ubujura, nibwo watsinda ibitutsi no kureba nabi bagenzi bawe no kubakobana, nibwo watsinda ubupfu n'ubwibone, niyo nzira yo gutsinda ibyaha muri Yesu honyine. Hanyuma babwire ngo umuntu wese utarakira Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwe ni imbata y'icyaha iteka ryose, keretse yakiriye Kristo agakizwa. Igihe cyose utarakira Yesu Kristo mu bugingo bwawe uri imbata y'icyaha icyo ari cyo cyose. Isaha ku isaha wagwa mu mutego w'icyaha, isaha ku isaha wafungwa, isaha ku isaha wafata usambana, isaha ku isaha wafatwa wiba, isaha ku isaha wisanga mu ishyari, wisanga mu ntonganya, wisanga mu moko, ukajya mu moko, wisanga mu butinganyi, wisanga mu businzi, wisanga mu ngeso za kamere zose z'Imana 5:19.
iyo dusomye Magataya 5:19 urumva ko intumwa yani kitoro ry'Abagalatiya 5:19 biravuga ngo dore imirimo ya kamere iragaragara ni ingiyi ubusambanyi ibyaha by'isoni n'ibyaha by'urukozasoni gusenga ibigirwamana 4-5 kuroga 6 kwangana 7 gutongana 8 ishyari 9 amahane 10 kwitandukanya 11 no kwirema ibice 12 hakazamo igomwa 13 ubusinzi ni ibintu hafi 15 dusanga Magataya 5:19 kugira ngo birebe bitsinda utsinde biriya iraniro ya kamere dusanga Magataya 5:19 bisaba kuri muri Yesu honyine niho ho Yesu gutsinda biriya byaha. Igihe cyose ari muri Yesu uzaba uri imbata y'ibyaha byose. Imana igufashe kandi Imana ikugirire neza. Uzaba uri imbata y'icyaha icyo ari cyo cyose. Ibyaha bibasha kunesheka igihe cyose igihe uri muri Yesu. Iyo utari muri Yesu n'ibyaha uri imbata yabyo. Inzira ni imwe rero ni ukwakira Kristo n'umwami w'ubutumwa bw'ubugingo bwawe, ugasoma ijambo ry'Imana, ugasenga, ukaba maso. Iyo bitageze gutyo cyangwa ushyire mu bikurikije ijambo ry'Imana ikubwira ibyo byaha mbabwiye biri mu Mariko 7:20 byose birasohoka muri wowe ukabikora. Ibi byaha biri mu kamere iri mu Magataya 5:19 iyo utari muri Yesu byose birasohoka muri wowe ukabikora. Umutero Yesu wakiriye muri wowe n'ubitsikamira arabitsikamira n'ibigaragaza. Arabitsikamira n'ibigaragaza. Wewe mwene data ushaka kuvuga ubusambanyi, ubutegetse y'ubujura bwarakunaniye, cyangwa ubusinzi bwarakunaniye, cyangwa inzoga zarakunaniye, cyangwa ubweso bwarakunaniye, cyangwa uburiganya, cyangwa ubwicanyi kwanga bene so, cyangwa ubuhehesi, cyangwa amarari, cyangwa intonganya n'umushyira n'uburakari n'impaka, cyangwa ingengabitekerezo cyangwa se kwirema ibice no kwitandukanya byarakunaniye, dore umuti nguyu ni ukwakira Kristo n'umuti. Niba utaramwakira mwakira ku nshuro ya mbere amateka arahinduka. Niba waramwakiriye ongera wizuze nawe niba waramwakiriye ukabona ugikorera ibyaha tubonye ni Mariko 7:20 cyangwa ugikorera ibyaha tubonye mu Magataya 5:19 ukaba ukibikora, inama nakugira iyuzuze n'Imana kugira ngo ubone amahoro, hanyuma ugaruke wirunge n'Imana. Imana yakugirira neza kandi Imana yagufasha, nongere ko umwuka wayo akurinde gukora ibi byaha. Imana ikugirire neza kandi Imana igufashe. Iyo somye muri Yesaya 5:8 biravuga ngo kandi hazabaho inzira nyabagendwa, ngiyo nzira izitwa inzira yo kwera no gukiranuka. Imana ishimwe cyane. Iyo nzira izitwa inzira yo kwera no gukiranuka, ngazandi imitima ntabwo azayicamo. Haleluya. Ngariko ngo abagenzi nabo baba ari abaswa ntabwo bazayiyoberwa bene data iriya nzira hazabaho inzira nyabagendwa ifite izina yitwa inzira yo kwera no gukiranuka. Ntabwo ari inzira y'ibyanduye, si inzira y'abasambanyi, si inzira y'abasinzi, si inzira y'abesikoro, ntabwo ari inzira y'abariganya, ntabwo ari inzira y'abajura n'abicanyi, ntabwo ari inzira y'abagambanyi n'ibyigenge. Ntabwo ari inzira y'abibonye, ntabwo ari inzira y'abiraya n'abishyira hejuru. Ntabwo ari inzira y'akavuyo, ntabwo ari inzira y'akajagari, ntabwo ari inzira y'abantu b'inzobe gusa, ntabwo ari inzira y'abantu birabura, ntabwo ari inzira icyo waba icyo cyose. Icy'ingenzi kugira ngo wicemo birasaba kwera no gukiranuka. Bene data ndi ku kintu ngo ibintu 12 bihumanyije abantu bigatuma Imana bigatuma igihugu cyacu gihumana nacyo. Hanyuma rero kubisohokamo nta kintu ni ukwera no gukiranuka, ni ukwakira Kristo mu bugingo bwawe. Niba waramwakira ni ukongera kwijuza nawe kugira ngo akurwanire. Imana ishimwe cyane kandi Imana igirire neza. Iyo nzira waba uri munini sibyo biri ngombwa, waba uri mwiza, waba ufite isura nziza, waba wirabura, waba uri inzobe, waba uri mugufi, waba uri muremure, ibyo ntabwo bikora hari. Uzaca muri iriya nzira
ni umuntu udahumanye. Twabonye ko iva mu mutima w'umuntu n'ibyo bimuhumanya. Uzaca hariya ni umuntu udahumanye bene data. Dukwiye kumanuka mu bitekerezo, dukwiye kumanuka mu bwenge bwacu, dukwiye kumanuka mu byo tuvuga, mu myambarire, muko tujya tugahumanuka Imana igakiza igihugu. Imana ishimwe cyane. Iyo usomye mu byakozwe mu byahishwe 21 ngo muri urwo rurembo muri rwo ngo nta kintu na cyo gihumana kizinjiramo. Reka tuhasome mu byahishwe 21 22. Muri urwo ntihazinjiramo ikintu gihumana cyangwa ukora ibizira akabeshya, keretse abanditse mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Mu rurembo rwe ntabwo hazinjiramo, no, iyo ni inzira nyabagendwa irakomeye neza irafunganye. Ntabwo muri uru rurembo hazinjiramo ikintu gihumana icyo ari cyo cyose. Nta bizira bizahagera, nta bizira bizinjiramo, nta bihari. Ngo cyangwa umuntu ukunda kubeshya akabikora, no, ngo cyesa abanditse mu gitabo cy'amazina y'abana b'intama, abana b'Imana. Mu ijuru hari ibitabo bibiri, cy'ubugingo n'icy'imirimo. Mwenda gusuzuma urebe niba ibi byaha tuvuze bikurimo. Niba bikurimo upfukame ahuri tugusengere, Imana kugirira neza kandi Imana iragufasha. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Tume turasoza. Bibiliya ivuga iki? Iravuga mu migani 10 kuri aya ndetse na 14b. 10 kuri ayimene imigani 10 kuri 11a. Haravuga ngo akanwa k'umukiranutsi ni isoko y'iki? Ni isoko y'ubugingo. Ariko kuri 14b Bibiliya ikavuga ngo ariko akanwa k'umunyabyaha ni akaga karimbura. Bene data, reka mbwire abantu bose yuko umutima w'umunyabwenge uba mu mutima w'ahangaha. Ariko umutima w'umupfapfa uba mu kanwa ke. Dukwiriye kujya amagambo tuvuga yose, dukwiye kugenzura niba yavuye mu mutima yacu, niba yavuye mu mitima. Imana ishimwe cyane. Dukwiriye kugenzura amagambo yose tuvuga, tukareba ko avuye mu mitima yacu, kuko mu mitima iyo utabaye maso hasohoka bya byaha nakubwiye, hasohoka ishyari, hagasohoka ubwibone, hagasohoka kwihimbaza n'ibindi. Mu mitima yacu dukwiye kugenzura ikintu cyose tugiye kuvuga, tukakigenzura tukareba ko kivuye mu mitima yacu, kuko ibivuye mu kanwa kacu ubwabyo ukabivuga dusanzwe ko ari ibintu by'abapfapfa, ntabwo uvuga ijambo rizima. Kandi yuko birivuga ngo iri jambo ry'imfabusa ryose dukora ku munsi w'imperuka tuzaribazwa. Hari ahantu aya magambo yanditse, hari ahantu aya magambo abitse ku gihe cy'imanza azibukwa niba utarayakuraho, kuko icyaha kitihanwe kiracyabitse. Imana idufashe kandi Imana ikugirire neza. Twirinde ibintu byose duhumanya mu byo turya, mu mikorere, mu mivugire, mu bitekerezo, mu bwenge bwacu. Twirinde ibintu byose byagutse byaduhumanya. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Dukwiye kuvuga amagambo make, tukagira ibanga. Ubundi mu magambo menshi biravuga mu migani 10:19 mu magambo menshi ngo ntihaburamo ibicumuro, ngo kandi uwirinda mu byo avuga ngo ni umunyabwenge. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Mwene data, iyo uvuze amagambo menshi ushiduka wabuze amagambo adakwiriye, ukavuga amagambo y'imfabusa, ugashiduka ukamenya ibanga, yaba ryo mu kazi ukarimena n'amabanga y'Imana ukayamena. Biva hehe rero? Biva mu magambo menshi. Ayo magambo uvuga rero akuviramo kuvuga amagambo y'isoni nke, amagambo y'urukozasoni ateye isoni no kuyavuga, akubiyemo kumena amabanga. Kugira ngo ubyirinde ni ukuvuga amagambo make. Abakristo bakwiriye kuvuga amagambo make abarika, kandi bakwiriye kumena amabanga y'ibyo babonye byose. Imana ibafashe kandi Imana ibagirire neza. Tume turinda ibintu biduhumanya, tume turinda ibintu biduhumanya, ibyo twanga, kubera ko mu kanwa k'abarokore harimo ibintu byinshi. Habamo kwiyemera, habamo ubwiyemezi, habamo kwirarira, habamo gukobana, habamo gutongana, habamo ishyari, habamo kwishyira hejuru. Ni byinshi biva amahanga. Mu kanwa k'abakiranutsi habamo ibintu byinshi
biteye isoni no kubivuga. Ubukobanyi, ishyari, kuvuga nabi, gutongana, ubwibone, kwirarira, akavuyo n'akajagari n'ibindi byinshi cyane. Ariko birakwiye ko duhumanuka mu byo tuvuga, tugahumanuka mu bitekerezo, tugahumanuka mu mikorere, tugahumanuka mu kazi, tugahumanuka tugenda hose ku isi, tugahumanuka tukera imbuto dukwiriye abihanye. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Harimo no kwirara no kwishyira hejuru no kwiringira ibidafite umumaro byose. Hanyuma ibyo byose akanwa kacu tudagakontororeye, harimo amagambo y'amani, harimo amagambo adakwiye, harimo amagambo adakwiye kuvuga bene data. Ibyo byose mubabwiye biva mu muntu nibyo bimuhumanya, nibyo bimwangiza, nibyo bimutesha agaciro. Ibyo byose mubabwiye biri bihumanya umuntu nta kintu. Hanyuma ibi byaha byose byuzuye muri twebwe bihumanya igihugu. Imana itera umugongo iki? Twebwe igatera umugongo igihugu. Niyo mpamvu Yesaya yahanuye 59:1 ngo ukuboko k'Uwiteka ni kwaheze ngo ahanire gukiza. Ngo nubwo twebwe ntikwapfuye ngaranibwe kumva, ahubwo gukiranirwa kwacu niko kwaduze kwadutangaje n'iki? N'Imana. Ibyaha byacu bituma amatwi no kutwumva irabidutera umugongo. Gukiranirwa ni ukunyangamugayo imbere y'Imana. Ibituma tugomba buri munsi rero bijyanye n'imibereho, kurya, kunywa, kwishyura ubukode, ubwo bwaha byo byaha dusuzugura mwumva nibyo bituma duhumana, tugahumana aho dutuye, tugahumana mu gihugu, tugahumana muri Afurika, tugahumana isi yose muri rusange igahumana. Hanyuma Imana igatera umugongo isi burundu. Kubisohokamo rero, kuba atarakizwa ni ukwakira Kristo akabitsikamira. Kubakishijwe ni ugukomatana na Kristo iteka ryose, ibihe byose. Niyemere guhindurirwa n'iki? N'ibihe. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Hanyuma rero tugiye kureba umuti wo kunira ibintu twabisohokamo. Ni ibintu bine bingana, ni ibintu bine ngiye kubabwira wakora ugahita usohoka, ugahita uhumanuka, ukaba umusoni w'Imana, ugahumanuka neza. Nubikora neza ukabyitondera urahumanuka nk'uko bikwiriye. Imana ibagirire neza. Usanga abarokore duserezanya, tukanegurana, tukavuga bagenzi bacu, tugashinguza abaturanyi, tukabeshesha bagenzi bacu indimi zacu, tukagira ishyari. Kubisohokamo nk'uko wemera kurwa n'umwuka w'Imana. Mubara mu 8:14 abayoborwa n'umwuka w'Imana ngo abo nibo bana b'Imana, abo ni babyawe, niko Yohana nawe yanditse. Abo nibo bana b'Imana. Iyo bari umwuka wera, umwuka aragenda agatsikamira ibyo byaha byose byo mu maraso by'akavukire biri muri wowe, yaba biri muri Mariko 20 ndetse biri mu Bagatera 39, akabitsikamira bigatuma wera imbuto dukwiriye abihanye. Dusanga mu Bagatera 5:22 kuzamuka, urukundo, amahoro, ibyishimo, kwihangana, kugira neza, ingeso nziza, gukeruka, kurwanya no kwirinda. Abezo mbuto zisohoka mu kanwa kawe. Mu maso nizo zisohokamo, mu kanwa nizo zisohokamo, mu bitekerezo nizo zisohokamo, mu bwenge, mu mubiri wose hanze nizo zisohokamo. Na yindi mpamvu n'umwuka w'Imana, umwuka wera yabitsikamiye byanga gusohoka hatoki iki? Imbuto z'umwuka wera. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Iyo tugiye gusoma ikintu kimwe dusanga mu Byakozwe n'Intumwa 3:19, Bibiliya ivuze iki? Mu Byakozwe n'Intumwa 3:19 Bibiliya ivuze ngo nuko mwihane muhindukire, nuko mwihane 1, 2, muhindukire 3, ibyaha byanyu bihanagurwe 4, ngo iminsi yo guhemburwa yibone uko iza ituruka ku Mwami Imana. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Icya mbere, ibi ni ibintu bine mbabwiye kugira ngo usohoke uhumanuke mu mutima wawe, uhumanuke mu bitekerezo, ukire ingeso za kamere ziri Magatera 19, ukire ingeso za kamere ibintu ya kamere dusanga muri Mariko 20, kugira ngo ubikire we mukobwa, we mugabo, we musore,
wewe mwana ukiri mutoya kugira ngo bisohokemo, kugira ngo bitsinde, kugira ngo Imana ikwishimire. Ni ibintu bingahe? Ni ibintu bine. Ni ibintu bingahe? Ni ibintu bine. Icyambere kwihana, kabiri guhindukira, gatatu ukagira umutima mushya, kane ukabona guhembuka. Guhembuka ni ukubikira, ni ukwakira imbaraga z'Imana zituma ubinesha. Ubwo buzima bwo kubigira mukabereka bugatinda, niko guhembuka kuva ku Mana. Imana kimwe cyane. Hanyuma rero kwihanira icyaha ntabwo ari ibintu ukora umunsi umwe. Ni ibintu ngo Mana mbabarira, ngo ndaretse, sinzongera gusambana, sinzongera kubeshya, sinzongera kuriganya. No, ni icyemezo ufata ukakireka. Kwihana ntabwo ari ukwicuza ibyaha wakoze, si ukubabazwa n'ibyaha wakoze. No, kwihana si ukwambara ibiguniya ukikubita hasi ukisiga ivu. No, kwihana si ukubabazwa n'icyaha wakoze, ahubwo kwihana ni ukureka icyaha. Ni ugufata icyemezo ukareka icyaha ukagihagurukamo, icyaha ukakireka, ukakihagurukamo, ukagisezera. Kwihana no guhindukira. Ubyibuka neza muri Luka 19, Zakayo yihanye neza nawe. Yari umujura, yari umukoresha w'ikoro, ariko yari n'umujura cyane, yari rubere. Ariko biravuga ngo Yesu ahuye na Yesu uwo munsi, Yesu biravuga ngo akibona na Yesu amurika umutima we, azana umunyabyaha. Umwuka w'Imana amukoreramo, yuriye igiti aramureba, ati Zakayo manuka, uyu munsi ndarara iwawe. Biravuga ngo Zakayo agira umutima, agahinda agira kwicuza ibyaha yakoze byose, agahinda kakicuzwa kazana ubugingo buhoraho. Ariko agahinda keza gatera kwihana. Imana kimwe cyane. Ariko agahinda k'igihe gitoya, agahinda kabi narende ko mu gihe gitoya gatera kurimbuka. Ariko agahinda keza kazana kwihana kuticuzwa bizana ubugingo buhoraho muri wowe. Zakayo aravuga ngo jewe n'ibyo bantu benshi muri ibyo n'abatoye byose ndabibahakanye. Kwihana rero ni ukureka icyaha. Niba wari umujura ugasubiza iby'abandi wibye. Niba wari umujura, niba uri umuriganya, ni ugusubiza iby'abandi wariganyije. Niba uri umugore ukaba uca inyuma y'umugabo wawe kugira ngo wihane icyo cyaha kiba imbere y'Imana, nukure kuriya mugabo ugasubira ku mugabo wawe wa mbere. Niba uri umugabo ukaba wakubita Imana mbabarira, ati uriya mugore nacumuza. No, reka ishoreke jya ku mugore w'isezerano. Uko niko kwihana kuzuye. Kwihana si ukuvuga, kwihana si kumagambo, kwihana ni igikorwa ukora. Ni ikintu ukoresha mu bikorwa ukakimereza, ukagihagurukamo ukakireka. Kwihana nibyo ngibyo. We mukobwa unyumva unaniwe n'ubusambanyi, we musore unaniwe n'ubusambanyi, ubuhehesi, amarari, intonganya, umujinya n'uburakari n'amahane, kwitandukanya n'ukweza igice, ishyari n'urwangano, gusenga ibigirwamana, ububyaha bw'urukozasoni n'iby'isoni bye n'ubusambanyi, kugira ngo bihagurukemo. Ni icyemezo ufata ukihanira kureka nta kintu. Ni icyemezo ufata ukagihagurukamo ukakireka. Kwihana si ku magambo. No, kwihana si ukuvuga. No, kwihana ni ukureka, ni ukureba aho wavuye, ukareba ibyo ukora, ibyo uvuga, ibyo ubamo, ibyo utekereza. Kabiri ukabireka. Gatatu ukabyanga, kandi ukabizinukwa. Gatanu ukicuza impamvu watakaje umwanya wawe wangiza uko bitagufitiye umumaro. Uko niko kwihana. Iyo umaze kwihana rero ugaruka mu kintu. Abo wibwe wasubiza ibyaha, abo warejwe wasubiza iby'abandi. Kuko kwihana byuzura igihe cyose usubije iby'abandi wibye, usubije iby'abandi wariganyije. Kwihana byuzura igihe mugenzi wawe musubije amadeni, musubije amafaranga ye, niba warayamutwaye cyangwa musubize. Nibwo kwihana byuzura. Ndabizi murabitinya, ariko kwihana uko niko kwihana. Kwihana ni ukureka rero nta kintu. Kabiri ugahindukira. Guhindukira ni ukuva mu cyetezo waba urimo cy'ibyaha ukajya mu cyetezo gishya. Ugahindukira. Niba warebaga amafilimi ugakurayo amaso, niba warebaga amazu y'abantu ukayifuza n'amadoka, kurayo amaso. Niba wajya kuri YouTube ukabaza pornography, ni uguhindukira ukavana ibitekerezo byawe n'ubwenge n'amaso kuri pornography.
ko niko kwihana niko guhindukira. Niba ugenda mu muhanda ureba amaguru y'abakobwa bambaye ubusa guhindukira ni ukuvana amaso ku maguru y'abakobwa. Ko ni guhindukira. Niba ugiye ureba amaguru y'abagore, njye mbona abantu benshi mu muhanda bagenda ariza sitara cyangwa se n'imodoka igiye kumugonga yarangariye abagore cyangwa se abakobwa bambaye ubusa. No, kwihana rero igikorwa cyo guhindukira cyuzura neza igihe cyose ukuye amaso yawe ku bizira, ku bigirwamana n'umutima wawe n'ibyo washyize imbere y'amaso yawe. Niko guhindukira, ukavana amaso ku bizira, ukavana amaso ku myanda yose. Iyo myanda urebesha amaso yawe, iyo myanda ureba yagutwaye umutima, yagusenyeye urugo, wowe mugabo yagusenyeye urugo. Iyo myanda yoza amaso ku mabuno y'abadamu, y'abagore b'abana, goza amaso ku bagabo b'abana. Iyo myanda kuyihana ni uguhindukira, ukavana amaso ku byo bizira. Gatatu, ukagira umutima mushya. Umutima mushya rero iyo muza guhindukira ukazinuka byose wihanye neza, ugahindukira ukazinuka ibyo bintu babwiye, itaga gukora ni ukugira ngo ugire umutima mushya. Wirema umutima mushya wiremamo. Umutima wawe muri Matiyo 2:5 ngo mugire umutima wawe muri Kristo Yesu. Umutima w'urukundo, umutima wo guca bugufiya, umutima w'imbabazi, umutima wo kugira ubuntu, kwihangana, kugira neza. Umutima wo gukiranuka, umutima wo kugwa neza no kwirinda. Ugira umutima mushya w'ubugwa neza, umutima wo kwirinda, umutima w'ibyishimo, umutima w'amahoro, umutima w'urukundo uhituza muri wowe. Tugiye rero iyo umutima wabaye mushya ubabaye umwana w'Imana. Imana irakwishimira, uri umwana w'Imana. Imana ikureka kunezererwa, ikamwenyura aho yicaye mu bwami bwayo. Kandi ikiguhereza icyaka ni uguhemburwa. Iguzi bita ububyutse cyangwa se imbaraga zinesha icyaha. Iguhereza imbaraga zituma unesha icyaha gisa nacyo. Iguha imbaraga zituma uzinuka ubusambanyi, zituma uzinuka abagore, zituma uzinuka abakobwa, zituma uzinuka abambaye ubusa, zituma uzinuka amazu y'abandi, zituma uzinuka amamodoka y'abandi atari ayawe, zituma uzinuka uburiganya, zituma uzinuka ubuhehesi, zituma uzinuka ubwesiko, zituma uzinuka uburiganya no kubesha n'ishyari, zituma uzinuka ubugambanyi n'ubwigenge, zituma uzinuka ubwiyemezi no kwirarira, zituma uzinuka akavuyo k'akagare, zituma uzinuka ibyaha by'urukozasoni by'isoni nkeya, zituma uzinuka ubusambanyi n'ubuhehesi. Izo mbaraga zituma ubwitso bw'Imana. Izo mbaraga zimanutse mu muntu wamaze kwihana neza, agahindukira, akareka, agakura amaso yo kubizira, agakura umutima yo kubizira, agakura ubwenge yo kubizira, agakura umubiri yo kubizira, agakura amaso yo kubizira, agakura amatwi yo kubizira, akavana ubwenge yo kubizira, akavana ibitekerezo byo kubizira, agahumanuka, akaba umuntu mushya muri Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Akaba umuntu mushya muri Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane. Ubwo ni guhemburwa, ubwo ni ububyutse. Ntabwo umuntu ahabwa ububyutse kuko ari profesa, ntabwo ahabwa ububyutse kuko uri meya, uri gavana, uri inde. Ntabwo ahabwa ububyutse kuko umushumba cyangwa se uri pasiteri cyangwa umuvugabutumwa nkanjye. No, ububyutse buza igihe cyose umuntu yihanye neza, agahindukira, akagira umutima mushya, agakora ubushake bw'Imana. Hanyuma ubwo byose Imana iguhaye guhemburwa niho gutuma umuntu akora ubushake bw'Imana, akabusohoza nk'uko bikwiriye. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero ubu byose buza mu bantu bihana. Mu minsi ya korona abantu bakwiye kwihana neza, ubundi bagahindukira, bakavana amaso yabo kubizira. Ndabwira Afurika, ndabwira isi, ndabwira Abanyarwanda muri rusange, abantu kugira ngo Imana ikize igihugu birasaba kugira ngo biragusa ngo umuntu wese, umuntu uwo ari we wese yihane, amaramaje, ahindukire, sifa kwa Mungu, ahindukire neza, ahindukire amaramaje mu cyerekezo gishya Yesu ashaka. Gatatu, agira umutima mushya, nta shari rimwe, umutima w'urukundo, umutima w'imbabazi no guca bugufi no kwihangana no kugira neza n'ubugwaneza no kwirinda. Imana ishimwe cyane. Hanyuma Imana yo mu ijuru imanukire kumuhembuza ububyutse bwayo. Niba ububyutse umukobwa we urakiranuka, Imana yakwishimira. We wa musore we wa mugabo we, abakomeye n'aboroheje, abakene, impfu n'abapfakazi mwese mu nyumva
kunyumva ndababwiza ukuri yuko kugira ngo wakire ububyutse nuko dukwiye kwihana neza tugahindukira tukagira imitima mishya Imana igakiza igihugu igakiza imitima yacu mwakire neza ijambo ry'Imana uwo niwo muti wo gusohoka mu kibazo cya corona uwo niwo muti dusaba gukora nibyo Imana dusabye ibintu bingahe bine icyambere kwihana kabiri guhindukira gatatu ukagira umutima mushya kane ukakira imbaraga z'Imana zikwemeza kunesha icyaha burundu Imana hagucyubahiro hanyuma n'abakuru bingahe 12 ndetse na 3 bihumanira abantu bikanahumanya igihugu nitwihana neza tugahindukira tukagira imitima mishya tukakira Imana duha imbaraga iraduha ububyutse niduha ububyutse irakiza imitima yacu ikize n'igihugu cyacu hanyuma tubeho mu mahoro Imana itwishimiye reka dusenge Imana rero wowe rero unyumva tukamaho ugeze ushobora kuba warasubiye inyuma cyangwa se biriya byakwavuze mu maniko 720 cyangwa se 19 ugasanga byaragutsinze aho uhagaze ushobora kuba warasubiye inyuma ndavuga abantu babiri b'ingenzi umuntu wa mbere ushobora kutakira Kristo nawe n'umukiza w'ubugingo bwawe uyu ni umwanya kugira ngo upfuke amahuri Yesu arakureba neza hanyuma Yesu tugiye gusenga n'Imana wakira ibyaha byahuriye Yesu akujya neza kandi arakubara ibyaha byawe hanyuma nawe wamenye Imana ukagwa uyu ni umwanya kugira ngo abukongere ubyuke wongere wambare izindi mbaraga kuko ibihe turimo biragoye kandi ibintu tugiye kwinjira nabyo biragoye cyane Imana igufashe kandi Imana ikugirire neza dusenga Imana rero wowe utakora subscribe ndagushishikariza ngo ukore subscribe ukurikirane ivugabutumwa rica kuri iyi channel Imana ishimwe cyane nawe wayikoze ndagushimiye cyane ukomeze wishimire kumva ijambo ry'Imana dutambutsa buri munsi kuri channel yagura ukuri n'uguramye online TV iyi ni channel yitwa Gurukuri ugura ubwenge n'ubuhanga no kwigishwa ntuguramure umugabo we mukobwa we musore we mwana Gurukuri n'uguramure ugura ubwenge no kwigishwa Imana igufashe kandi Imana ikugirire neza Mana nziza Mana yacu Mana ya Abrahamu Isaka na Yakobo senge abanyarwanda bose senge abanyafurika senge isi muri rusange kugira ngo Uwiteka ijambo ryawe rihe muri mitima y'abantu bose ubeze batunganye uduye guhindukira uduye kwihanira kureka uduye guhindukira kugira imitima mishya twakira ububyutse budushobora kunesha ibyaha muri iyi si tuvuze ibintu bingahe 12 ndetse na 3 bihumanya abantu bikanahumanya igihugu twasanze yuko ihumanya umuntu iva mu mutima we ariko ibyinjira ntabwo biduhumanya twabonye ibintu 13 mu gateka 19 aho twasanze n'ibintu bigera kuri 15 turakwinjiza kugira ngo uduhe imbaraga zo kwihana kureka duhindukire dukore amaso ku bizira tugire imitima mishya hanyuma Uwiteka twakira ububyutse twakira imiso guhimburwa ivuye mu bwami bwawe ndagushimiye rero umuntu wese wari waraguye mwambika imbaraga mu mabara y'ibyaha bye n'ibicumuro byabo mwami Imana utarakira Kristo ndamusubiza ngo Uwiteka umuha agakiza umwuka wera ahereje ijambo umuntu uryumva wese abyuke akora ubushake bwawe uryumva wese yakire Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwe Uwiteka umugirire neza kandi uri umutima we reka umwuka wawe rero avuge n'abantu imitima yabo Uwiteka uhaze kwifuza ko imitima yabo ndagushimiye kumvisha gusenga kwanjye nibyo nsabye abanyarwanda bose abanyafurika abanyamerika abanyaburayi n'abanyaziya n'abanyaustralia n'abanyisrael mu izina rya Yesu amen amen